Muraho neza, none nongeye kubaha ikaze kuri iyi YouTube channel yacu. Muri rino somo tugiye kurebera hamwe uburyo dukoresha inshinga lassen. Iyi ni inshinga igira ibisobanuro byinshi, niyo mpamvu tugiye kuyiga mu buryo bw'umwihariko. Lektion 5. Lektion 5. Das Verb lassen. Yego. Er lässt seine Kinder draußen spielen. Yaretse abana be bakinira hehe? Hanze. Lass mich bitte in Ruhe arbeiten. Ndeka nkorere mu mutuzo. Sie lassen sich scheiden. Batandukanye. Maria hat ihren Schlüssel zu Hause gelassen. Maria hat ihren Schlüssel zu Hause gelassen. Maria yataye urufunguzo rwe mu rugo. Uburyo dutondagura inshinga lassen. Ich lasse, du lässt, sie lassen, er, sie cyangwa es lässt. Wir lassen, ihr lasst, Sie lassen, sie lassen. Ubu ni uburyo dutondagura iyi nshinga lassen. Yego. Ni ukuvuga ngo rero lassen hari aho ikoreshwa nka main verb cyangwa se nk'inshinga fatizo mu nteruro. Urugero, ich lasse dieses Buch zu Hause. Ni ukuvuga ngo ndasiga iki gitabo cyangwa se ngiye gusiga iki gitabo mu rugo. Ich lasse dieses Buch zu Hause. Ngiye gusiga cyangwa se ndasiga iki gitabo mu rugo. Er kann das Rauchen nicht lassen. Er kann das Rauchen nicht lassen. Ntabwo ashobora kureka kugira ute? Kunywa itabi. Lass uns bitte in Ruhe. Turekere mu mutuzo. Iki ni igihe nk'umuntu aba ari kubaderanja muri nko kwikorera ibintu byanyu, mushobora kumubwira iyi nteruro: Lass uns bitte in Ruhe. Turekere mu mutuzo cyangwa se reka kutuderanja. Lassen als Hilfsverb. Ni ukuvuga ngo iyi lassen ishobora gukoreshwa noneho nk'inshinga yo kwifashisha. Ahambere ibigaragaza iki? Erlaubnis, ibyo wemerewe, cyangwa se Verbot, ibyo utemerewe. Urugero, sie lässt ihre Tochter ins Kino gehen. Yaretse umukobwa we ajya kureba agasobanuye. Ich lasse mich nicht beleidigen. Ni ukuvuga ngo ntabwo ndeka bantuka. Iyi nshinga sich lassen iyo yakoreshejwe nka reflexive Verben. Urugero nko muri iyi nteruro: Ich lasse mich nicht beleidigen. Ntabwo njya nemera bantuka. Ich lasse mich nicht beleidigen. Ntabwo nemera bantuka. Etwas veranlassen. Etwas veranlassen, nko kureka ikintu kikaba. Urugero, er lässt sich die Haare schneiden. Er lässt sich die Haare schneiden. Ni ukuvuga ngo yaretse umusatsi we barawukata. Yego, yiyogoshesheje, nicyo bishatse kuvuga, yiyogoshesheje. Er lässt sich die Haare schneiden. Yaretse umusatsi we barawukata cyangwa se yiyogoshesheje. Wir lassen uns ein Haus bauen. Ni ukuvuga ngo tugiye kubaka inzu, tugiye kubaka inzu cyangwa se tugiye kureka inzu yacu bayubake, tugiye kureka inzu yubakwe. Ubwo ni uburyo bwose ushobora kubivugamo, ariko igisobanuro ni kimwe, ni ukubakisha inzu. Yego. Vorschlag, noneho gutanga ubusabe. Lass uns jetzt die Hausaufgabe machen. Reka dukore iki? Reka dukore umukoro. Lass uns die Hausaufgabe machen. Reka dukore umukoro. Lasst uns etwas kochen. Mureke tugire icyo duteka. Lasst uns etwas kochen. Mureke tugire icyo duteka. Muri kubibona ahangaha, izi zose ni imperative, izi ni imperative turi gukoresha. Eine Aufforderung aussprechen. Eine Aufforderung aussprechen, hano ni ugutanga icyifuzo. Eine Aufforderung. Aussprechen, gutanga icyifuzo. Lassen Sie bitte den Koffer stehen. Iyo varisi muyitereke ihagaze. Yego. Es ist spät. Iyi nteruro abantu akenshi bayikoresha nk'iyo muri nk'ahantu, yego, mwatinze, mushaka nko gutaha, mushaka gutandukana. Ushobora kuba uvuga iyi nteruro: Es ist spät, twatinze, twatinze. Lasst uns nach Hause gehen. Mureke dutahe, mureke tujye mu rugo. Yego. Möglichkeit ni ukugaragaza ibintu uko bishoboka. Yego. Das Fenster lässt sich nicht öffnen. Ni ukuvuga ngo idirishya ntago rikinguka. Yego. Das lässt sich gut machen. N'ubundi izi nteruro ni passive. Sich lassen, sich lassen, ibikoreshwa nka passive ahangaha. Izi nteruro dushobora kuzikoresha mu buryo bubiri butandukanye. Das Fenster lässt sich nicht öffnen. Idirishya ntago rishobora gukingurwa. Cyangwa se das Fenster kann nicht geöffnet werden. Ntabwo idirishya rishobora gufungurwa cyangwa se gukingurwa. Ni ukuvuga ngo izi nteruro ni zimwe ariko mu buryo butandukanye. Rero ushobora kwifashisha sich lassen ushaka kuvuga passive, ushaka kuvuga passive. Das lässt sich gut machen. Ni ukuvuga ngo ibi bishobora gukorwa neza. Ni ukuvuga ngo ibi bishobora gukorwa neza. Cyangwa se das kann gut gemacht werden. Ibi bishobora gukorwa neza. Yego. Lassen in der Vergangenheit. Noneho gukoresha lassen mu mpitagihe. Muri Präteritum turavuga ließ, ließ, lassen ihinduka ließ. Sie ließ ihn nicht ins Haus. Ntabwo yamurekaga ngo asigare mu rugo. Ntabwo yamurekaga ngo asigare mu rugo. Iyi ni Präteritum. Perfekt none muri Perfekt ihinduka hat gelassen, hat gelassen. Hano yakoreshejwe nka Vollverb cyangwa se nk'inshinga fatizo. Ich habe mein Fahrrad zu Hause gelassen. Nasize igare ryanjye mu rugo. Das Gepäck habe ich am Bahnhof gelassen. Imitwaro yanjye nayisize hehe? Nayisize muri gare. Das Gepäck habe ich am Bahnhof gelassen. Ni ukuvuga ngo imitwaro yanjye cyangwa se imizigo yanjye nayisize muri gare. Iyi lassen noneho ishobora gukoreshwa muri Perfekt ariko nka Hilfsverb. Ni ukuvuga ngo iyo yakoreshejwe gutyo ni hat, tugateranyaho inshinga muri Infinitiv, tukaza guteranyaho iki? Lassen. Urugero: Er hat das Licht über die Nacht brennen lassen. Ni ukuvuga ngo yaretse itara riri kwaka nijoro, hanyuma riramenwa. Yego, yariretse riri kwaka nijoro, hanyuma riramenwa. Yego, riza kumenwa, rigameneka. Mu yandi magambo, yaretse iryo tara ryaka nijoro kugeza ubwo rimenetse. Wir haben unser Zimmer putzen lassen. Twaretse icyumba cyacu kirozwa cyangwa se kirasukurwa. Twaretse icyumba cyacu kirasukurwa cyangwa se gikorwamo isuku. Twaretse icyumba cyacu kirasukurwa. Ni ukuvuga ngo bino biri muri bracket bishatse kuvuga iki? Igihe ushaka kuvuga uwakoze igikorwa nibwo wifashisha iri jambo vom. Yego. Wir haben unser Zimmer vom Zimmermädchen putzen lassen. Twaretse icyumba cyacu gisukurwa. Zimmermädchen ni igitsina gore kiba gikora amasuku mu mazu. Mu Budage rero babita aba Zimmermädchen, ni ibitsina gore bikora amasuku mu Budage. Yego, ndabashimiye cyane, ndabashimiye. Mukande subscribe, hanyuma musangize inshuti zanyu izi video. Nimba hari icyifuzo, ikibazo cyangwa igitekerezo, mubyandika hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage mu rurimi rwacu twumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.